Reka twongere twambukana amazi twerekeze ku mugabane w'Urayi ahari kuvugwa inkuru zidasanzwe bitewe n'ibitero bikomeje kumvikana mu gihugu cya Ukraine n'ibitero byakomotse ku ntambara mu cyo Putin yise operation militaire tariki 20 z'ukwezi kwa kabiri umwaka turimo bikaba ari ibitero byari bifite gahunda ndetse n'intumbero kwibohoza no kwigarura ibice bya Luhansk ndetse na Donetsk intambara ikaba yarakomeje mu bice bijye bitandukanye by'igihugu cya Ukraine bitewe n'uko leta zunze ubumwe za Amerika umujyango utandetse n'ubumwe bw'Urayi bakomeje kugaragaza uruhare rwa ndetse no kwivanga muri politiki ya Barusiya mu gihe batangaza ko bari kurwana ku busugire ndetse n'umutekano wa Barusiya muri rusange. Perezida Volodymyr Zelensky w'igihugu cya Ukraine akaba na magingo nuba atarishuza atarumva ibikorwa yagiyemo byashyize mu kaga igihugu cye dore ko amatongo aricyo kintu cyonyine kiri kugaragara ndetse umwuka w'umukara cyangwa se ibyuka by'umukara bikomoka ku bisasu byarashwe mu mijyi itandukanye akaba ari byo bizengurutse ikirere cya Ukraine n'akababaro ku banyekrene bahungiye mu bice bigiye bitandukanye ndetse n'akababaro ku mugabane w'Urayi muri rusange umugabane wafatwaga nk'uw'inzozi ndetse benshi bifuzaga kuzamariramo igihe cy'ubuzima bwabo ibintu byaje guhindura isura ndetse isura nyayo y'umugabane w'Urayi za kujya hanze amakuru rero tugeraho aka kanyo ndetse ibitero bikomeje kumvikana mu karere ka Kherson ndetse n'ibindi bice bigiye bitandukanye mu burasirazuba bwa Ukraine naho hongeye kumvikana ibitero karundura ndetse Perezida Volodymyr Zelensky akaba ari gushushanya urugamba mu buryo buri gucanga abenshi dore ko ibice by'uburasirazuba ndetse n'amajyepfo ashyira uburasirazuba bwa Ukraine akaba ibyo bikomeje kwibasirwa cyane ndetse barashinja Perezida Volodymyr Zelensky kwisenyera igihugu cye nkanabitewe na misile za Leta Zunze Ubumwe za Amerika zo mu bwoko bwa HIMARS akomeje gukoresha ku bwinshi ndetse ziri guhanura bikomeye cyane inyubako mu bice bigiye bitandukanye dore ko Perezida Vladimir Putin benshi bibaza impamvu y'intambara ikomeje kurwanirwa mu gihugu kimwe kandi nacyo gifite ubushobozi bwo kohereza misile ku butaka bw'Abarusiya gusa benshi batinya ndetse bakubaha icyo Perezida Vladimir Putin yatangaje ubwo yihanangirizaga abategetsi benshi bo ku mugabane w'Urayi kutazahirahira kuri ku butaka bw'Uburusiya ndetse uwo wese uzabikora azakurikiranwa ndetse agakubirwa inshuro nyinshi cyane bitewe n'uko azaba yarashe ku butaka bw'Uburusiya nubwo gace ka Crimea gakomeje kuraswaho umunsi ku munsi n'ingabo za Ukraine kufatanya na Leta Zunze Ubumwe za Amerika benshi bari biteze igikorwa kidasanzwe kizakorwa na Perezida Vladimir Putin dore ko ubu butaka nabwo bwaje kuba ubw'Abarusiya mu masezerano nabereye Minsk ukwezi kwa gatanu mwaka 2014 ubwo kano gace ka Crimea narukiyongeraga ku butaka bw'Abarusiya muri rusange benshi mu banyaburayi ndetse n'umunyamabanga wa Antonio Guterres aratangaza ko uburusiya ari ibikorwa by'ubushotoranyi bakomeje gukora hirya no hino ku mugabane w'Uburayi dore ko iki gihugu kidafite ikibazo cy'ubuso ndetse n'ubuso bw'ubutaka kilometero kare kizirenga miliyoni 17 bafite bwababanye bwinshi ndetse byice byinshi by'uburusiya bikaba bidatuwe ahubwo baragaragaza ko ari Perezida Vladimir Putin ushaka kugaragaza ubuhangange bw'igihugu cy'Urusiya binyuze mu ngabo ndetse no kutavugirwamo ku ruhando umuza amahanga ndetse bisa nkaho imipango yamaze gucamo dore ko Sergey Lavrov ministri w'ububanyi n'amahanga ndetse ushinzwe iby'ubutwererane mu Burusiya atangaza ko misiyo yabo yo gukumira Ukraine kuba yajya mu muryango w'OTAN amahirwe ubu ari munsi ya zero icyo bita probability cyangwa se ibijyanye n'ikigereranyo cy'uko ibintu bishobora kubaho bikaba byaramaze kujya munsi ya zero nyuma y'ibitero karundura byashyize hasi imigikomakomeye mu gihugu cya Ukraine Perezida Volodymyr Zelensky ukomeje kugorwa cyane no gushushanya urugamba ndetse Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikomeje kubyinira mu ntekerezo se dore ko bigaragara ko gufata umwanzuro byamunaniye n'imirwano akomeje gufungura mu gace ka Kherson gusa katumye yigarura kimwe mu mijyi cyanse bimwe mu bice bigize karere ka Kherson gusa mu bice bijye bitandukanye by'umwihariko mu gace ka Enerdoga aherutse no kujya imuguke z'umuryango w'ubumwe bw'uburashinzwe kugenzura imbaraga za nuclear akaba ari nuclear atomic agency bakaba aherutse mu gace ka Zaporozhye hakomeje kuvugwa ko hari ingorane nyinshi ku mugabane w'Uburayi muri rusange ndetse byahagurukije benshi mu bategetsi n'abayobozi bakomeye ku mugabane w'Urayi mu kureba uko barengera kara gace ka Zaporozhye mu bitero bikomeje kugabwa hagati y'igihugu cy'Urusiya ndetse na Ukraine dore ko ku mpande zombi nta n'umwe wemera ko ari we ugamije guhungabanya ndetse no kurasa kuri kara gace impande zombi zikomeje kwitana abamwana mu gace k'uburasirazuba bwa Ukraine by'umwihariko mu mijyi ya Melitopol ndetse na Mariupol akaba akomeje kumvikana irasa ndetse imijyi ikomeje guhananuka namwe mu gihe benshi mu banya-Ukraine bakomeza kubaza Perezida Volodymyr Zelensky iherezo gizi nambara dore ko impande zombi zigaragaza ko nta na rumwe ruzamanika amaboko ni Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikomeje gukorera nyuma y'igihugu cya Ukraine ndetse byamaze kumenyekana hirya no hino naga ba kapitaliste biteguye kumanika amaboko mu gihe na Perezida Vladimir Putin igihugu cy'Uburusiya wakomeza kubitangaza umunsi ku munsi ko nta na rimwe
ashobora kumanika amaboko bwa kabiri kandi nk'ibyakozwe na nyakwigena Michael Gorbachev mu mwaka w'1991 ubwo yasenyaga Burundi ndetse ubwo yasinyaga kuri siya ya nyuma yashyiraga hasi ubumwe bw'abasoviyete ngo Uburusiya bwongere bumanika amaboko imbere ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Dore ko perezida w'igihugu cy'Uburusiya Vladimir Putin atangaza ko ibikomeje gukorwa ku ruhande rw'abayobozi ba Washington DC ari ingorane nyinshi cyane ku banya-Ukraine muri rusange ndetse ko igihugu cyabo bazagize yakwisama basanda aye nguko akomeza kubitangaza. Mu nyanja Pacifique naho naga ibintu byoroshye dore ko igihugu cya Taiwan nacyo kigeramiwe cyane ndetse leta igihugu cy'Ubushinwa nayo ikomeje gutangaza byinshi bigiye bitandukanye kubishobora kubera muri biriya bice mu gihe baba badahagaritse ibijyanye na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku ntwaro ubufasha ndetse no gutoza mu bya gisirikare bakomeje kugenera izingabo cyangwa se kino gice cya Taiwan ndetse Leta y'Ubushinwa iyobowe na Xi Jinping ikaba itangaza ko yiteguye gukora ibishoboka byose kugira ishyirereze kwishyira hejuru kwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibi biri kuba mu gingabo z'Abarusiya ku mugabane w'Uburayi na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'ibihugu bigiye bitandukanye ku mugabane w'Uburayi aho Alexander Lukashenko yerura by'umwihariko ndetse agatangariza hafi ibitangazamakuru byose bigiye bikomeye ku mugabane w'Uburayi kashyigikiye ibikorwa by'Uburusiya kuva kuri A kugeza kuri Z ndetse ko nana kimwe ashobora kumva kivugo n'abanyaburayi mu gihe inshuti ye magara ndetse umutegetsi w'igihugu gikomeye cyane mu isi Perezida Vladimir Putin akomeje ibikorwa bye mu Burayi muri Irusayi cyaje gutangaza benshi ni uburyo Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Canada na Australia unjye w'umuryango OTAN Ukireni yamaraniraga kwinjiramo bose bakomeje kurebera imiji yabo ihananuka ndetse baracyarebera n'ubu mu gihe abanyakireni benshi bakomeje ubuzima bw'ubuhunzi mu bice bigiye bitandukanye ku mugabane w'Uburayi. Leta Zunze Ubumwe za Amerika mbere y'ibi bitero mu matariki ya 12 z'ukwezi kwa kabiri Inteko Ishinga Amategeko ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika yasohoye iteka ritangaza ko mu gihe igihugu cy'Uburusiya cyazaba kigiye mu ntambara n'igihugu cya Ukraine cyangwa se mu gihe Perezida Vladimir Putin yazaba ashoje intambara ku gihugu cya Ukraine bazahita bohereza ingabo zabo zidasanzwe ndetse n'intwaro zabo kinimbuzi mu bice bigiye bitandukanye mu guhangana na Perezida Vladimir Putin. Ntibyatinze mu kirere rwa tariki 24 Uburusiya bwahise butangiza icyo bise ibikorwa bidasanzwe by'ingabo cyangwa se operation militaire. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zakomeje kureberera ibikorwa nyuma y'amarido ndetse zitinya byeruye gushoza intambara ku gihugu cy'Uburusiya ndetse na benshi mu bategetsi b'Uburayi harimo Chancellor w'Ubudage Olaf Scholz, Perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron ndetse na Minisitiri w'Intebe w'Ubwongereza Boris Johnson ndetse na Minisitiri w'Intebe w'Amataliyani Mario Draghi mu bihe bye bya mbere ataregura ku buyobozi bose hamwe bumvikanaga batabaza ndetse bavuga ko bazahita bareberera Ukraine ndetse igihugu cy'Uburusiya kitazigera kimara kabiri n'igihirahira gutera Ukraine. Siko byaje kuba bigenda Perezida Vladimir Putin nyuma y'amezi atandatu n'icyumweru kimwe aracyakomeje ibikorwa byo mu bice bigiye bitandukanye dore ko imirwano biri kuvugwa mu karere ka Kherson ndetse no mu bice by'akarere ka Enerdoga ahari uruganda rwa mbere rutunganya ibya nuclear ku mugabane w'Uburayi ndetse n'impungenge nyinshi ku banyaburayi muri rusange n'umunyamabanga w'umuryango w'abibumbye Antonio Guterres bakomeje gutangaza ibikorwa